hari umugabo wari warashyingiwe umugore mwiza. Yari umugore mwiza rwose w'igitangaza, umuntu wese wamurebaga ntiyajijinganyaga rwose, yahitaga abona ko uwo mugore ari mwiza koko. Umuntu wese muri karitsiye yari azi ko uwo mugore ari mwiza. Uwo mugabo nawe yaramukundaga cyane, yaramukundaga cyane rwose nk'inkimwe, kubera ubwiza bwiwe ndetse n'umutima mwiza uwo mugore yari afite, bigatuma uwo mugabo amukunda cyane. Yaje kurwara indwara imwe y'uruhu, gake gake uko iminsi igenda ikura, wa mugore atangira kugenda abura ubwiza bwiwe. Uko iminsi igenda iza, ubwiza bukagenda bugabanuka, uruhu rwe rwangirika umunsi ku munsi. Barimo baragenda bavuye kwa muganga, baza kuba bagira aksida. Yari umugabo wiwe ndetse n'umugore we, gusa wibuke neza umugore n'ubundi uruhu rwiwe rwari rurimo ruragenda rwangirika cyane. Bavuye kwa muganga ngo barebe ibibazo, barebe ko bamuvura, bagira aksida. Kugira aksida yari we n'umugabo wiwe bari mu modoka imwe. Sa muri iyo aksida imaze kuba yaba, umugabo yahise abura amaso yiwe, amaso ye yombi arangirika cyane mu iyo aksida. Bivuze ko yaragiye kumara ikindi gihe cye cy'ubuzima bwose atabona. Gusa wibuke neza n'umugore we nanone yari afite indwara itamworoheye y'uruhu, yagendaga imuhindanya umunsi ku munsi. Gusa igitangaje ni uko mariage yabo cyangwa se urugo rwabo ntirwigeze rusubira inyuma cyangwa se ngo rugire ibintu by'urwango biturutse k'ubwo burwayi bari bafite. Oya, urugo rwabo rwakomeje nk'uko byari bimeze, urukundo rwabo rurakomeza rurakura kuko byari bimeze mbere yuko ibyo byose biba, mbere yuko umugore abura ubwiza bwe na mbere yuko umugabo abura amaso ye yakoze aksida n'iyo modoka bavuye kwa muganga we n'umugore we. Bikomeza gutyo, gusa umugore we uburwayi bwe ntibwigeze buhagarara, bwakomeje bujya mbere, biza kurangira umugore umubiri we wangiritse. Bwa bwiza umugabo yakundaga buragenda burashira rwose, bugenda buvaho. Gusa umugabo ntigeze abibona, cyane ko umugabo yari impumyi, ntabwo yabonaga. Kaba nubwo byari bimeze gutyo, rwose urukundo rwabo ntirwigeze ruhungabana, ahubwo rwarakomeje ruraranda rushinga imizi. Barakomeza barakundana rwose nk'aho nta n'icyabaye. Bakomeza babana gutyo, imyaka iraza indi iraza. Gusa umunsi umwe umugore arimo aramanuka kuri esikariye, aza guhinyagara, hinyagaye akubita umutwe ku kintu cyari kimeze nk'ikibuye cyari kiraho muri saro, umugore ahita apfa yamaze igihe kirekire. Umugabo yarababaye kumva iyo nkuru ndetse agahinda karamwica. Mbega byari bimaze kuba byamurenga, yarabuze urukundo rwe rw'ubuzima bwose. Umugore yaramaze kuba yapfa, umugabo nawe abona nta kindi aribuze kuba yakora mu uwo mujyi, cyane ko uwatumaga ba mu uwo mujyi uwo bamaraga igihe kirekire yaramaze kuba yakitaba Imana. Bivuze ko nawe nta kindi kindi yari afite yakora mu uwo mujyi uretse kuzinga ibikapu, kuzinga ibyiwe nawe akerekera akava mu uwo mujyi akajya gushakira ahandi. Gusa ikibazo cyari gihari, azabahute, azashakira hehe? Kandi ubizi neza yari afite ikibazo cyo kutabona. Umugore we niwe wamuyoboraga, umugore we niwe wamufashaga, mbega nyine niwe wagendaga umurandase mu ntoki kugira ngo agire icyo akora cyangwa se kugira ngo agire iyo yerekeza. Umugabo we ntabwo yabonaga, yari impumyi byeruye. Hari umugabo bari baturanye, hanyuma uwo mugabo yumva imipango y'uwo mugabo w'impumyi uvuga ngo agiye gupakira ave mu mujyi yerekeza agenda, aramubaza ati wa mugabo we urava mu uyu mujyi uragenda urajya hehe? Reba ikibazo wifitiye kubona ni intambara. Uragenda umugore wawe niwe wagufashaga, akagufasha buri kimwe, akakujyana buri hamwe, atuzabibasha, aturakiye kuzabasha kuba mu wundi mujyi ahantu utazi noneho kandi utanabona, aturabona bizagenda gute? Ati tekereza kabiri, aho kugira ngo ujye mu uwo mujyi ujye gupfirayo nabi, wapfira ahangaha, nibyo mbona bizima kuruta uko wajya mu uwo mujyi. Umugabo arangije aramusubiza ati wa muturanyi we rero njye ntabwo ndi impumyi, sinigeze nanaba impumyi. Ati iki gihe cyose maranye n'umugore wanjye sinigeze mba impumyi, ahubwo nigiraga nk'aho ndi impumyi kugira ngo byibuze umugore wanjye atazigera yumva ari jene cyangwa atazigera yumva atari secured, kubera uburyo yari amaze kuba yahindana isura ye itari kimeze nk'uko yari imeze mbere. Ibyo bigatuma amare ubuzima bwiwe yumva adatekanye, yumva nyine atishimye kubera ko yabonaga ko mbona nyine ko yahindanye, akabona ko ntakimukunze. Ibyo bintu nibyo ntashakaga, niyo mpamvu nigize impumyi ku bushake. Ati ibyo byari kumubabaza cyane birenze n'indwara yiwe afite ubwiwe, ahubwo ibyo byari kumubabaza kuruta icyo ari cyo cyose.
Iyo niyo mpamvu nabaye impumyi kuriya wambonaga. Yari umugore mwiza, yari umugore ufite umutima mwiza. Ati nagiraga ngo mushimishe, nagiraga ngo atazigira babara. Kandi akababara binturutseho cyangwa nkagira uruhari mu kababaro kiwe. Niyo mpamvu imwe nigize impumyi. Tegereje neza hari igihe biba ngombwa ko uba impumyi mu buzima kugira ngo wirengagize udukosa tumwe na tumwe tw'abantu muri hamwe cyangwa se tw'abantu muri kumwe cyangwa se twa famiye bitewe n'aho uri cyangwa se n'aho uherereye. Kugira ngo wishime n'abo bantu bishime. Kwirengagiza ibintu bikakaye cyane, ibintu benshi babona ko bikomeye kuba wabyirengagiza bikomeye rimwe na rimwe bituma umuntu yishima, bigatuma ubuzima buryoha ndetse bukendereya bukajya mbere. Ntuzabura ibyishimo ku maherere wikakaza wishyira hejuru wumva kuri igitangaza. Oya, ibyishimo bibonekera mu bintu bito cyane, ntabwo ibyishimo bibonekera mu bintu byinshi. Yego, bibonekera mu ibyo bintu byinshi ariko no mu bintu bitoya naho ibyishimo birahari. Ikintu cyose ufite wagishakamo ibyishimo. Ya cao cao, ndabakunda cyane cyane. Njye mwumvaga nari Oliver Regra, n'igi gutegura nkana kugezaho. Kosa wakora no kudakora subscribe. Cao cao, mugira Imana n'amafaranga.